Umukozi wo mu rugo iyo ari afite umuco wo gukunda guteka icyayi mu rukerera, yarangiza akagishyira shebuja na nyirabuja mu buriri, kandi iteka akabikora batabimusabye. Bukeye arongera aragitegura, ajya gukomanga ku muryango bakiryamye, maze shebuja ashigukira hejuru amubwira nabi ati: "Niko sha, wowe buri gihe uzi ukomanga, wagiye ukirekera muri salo uko tuba duhuze?" Umukozi ati: "Ariko bosi, muri mbere yo gukomanga mbanza guhengereza nkareba ko mudahuze." "Nta kibazo, mba mbizi."